ibyo bintu bitumuvunika cyane n'umvuga bitewe kandi ndumvunitse nk'umuntu wakize nyine wakize nyine ndikubwira ngo gira ngo ukire neza urakuramo nyine gakucya duhuza umubiri gucya twegerane duhuza umubiri nkagucya sibyo nabo kuyemwe gucya najya hano hafite afatana hariye kugira ngo mite gutera akantu kagatuma uzagira inda ntoya hari gucya ikagabanuka cyane n'uko akabameze nkahanje nago naje kwipimisha ibiro naje reba ukumpima amaboko nose nibyo naje kwipimisha ngiye mfite ikibazo cy'akaguru tumuze ufite icyo kibwari waretse kumpima gura ko narambiwe giye narukira naje kwipimisha hanyuma rero ibyo byose bituma umuntu agenda avunika mu nzira hano wibyoze ko biringaniye arebye byagombye ko biringaniye neza ariko rero ikibazo hano biraza bigahitete amagucya hano ziragaraho gucya bikongera bikaza bigatambika kuriya ibi ni ibibazo rero tuba tuvuga twavuga kariya ni kamwe naka gashyira hano twarabuhora ariko bikoze ariko izi nkweto zo zatuma uvunika burera zizitera umwaka urebe hano buriya wasanga n'abantu twumva ko twaguhoye koko urabona ibyo umaze kunyagiza buriya wowe ahubwo nyine niwe uri kubyegeza kuko waratasaze wowe mbese ntabwo waje kwiyumvisha ubishaka kwiyumvisha mbese wamvuye ngange reka niba wamvuye ndi kumwambara ibibazo mbere na mbere bituma uvunika mbere na mbere wa mukobwa we niba cyangwa buriya njye uzi ko njye akazi nkora ubu njye narambiwe reka nitahire niba udashaka kumva ubusugo wowe umuvuzi ni kuri bushake TV simko niko ibyo ni wabaye iki wabaye iki narindi kugenda ndatsikira hano akaguru kavunika neza ntabwo ndi gushobora watsikira uravunika none se ariko gira gake ni hano gutya niko
Hano rero twe turunga ngendunga buriye mu bantu bazikunga burewe nunze umuntu arakira agakira ubuzira herezo atazongera kumva imvure na rimwe bibaho bakundangiye ariko ndakundangiza n'umusaza twahuye ariko umbaga meje nabe hano ni kure cyane ni kure cyane nge mvure rakure cyane yego abantu banzi ni bakiya cyane hanyuma rero hanyuma uri hangana nyine kugira ngo ukire neza uriya urakurikiza amabwiriza n'amategeko kuko hano nyine bisaba kurikiza amategeko yose haguruka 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 hangana haguruka haguruka bwondo gucyo botagembera kwa muganga nta kibazo kumbura gucya ariko ubukire Ege hano gucya agahangaho gucya aha hagara hano gucya hagara hano gucya ukaguruka muri kigashyira hano gucya ishyira hano gucya hanyuma rero buriya si hano wavunitse naho turi ibintu bituma abantu ibi bintu buhetse buriya nibyo bituma muvunika ibyo bintu bituma bituma muvunika igikapu gishobora gutuma uvunika rwose igikapu gishobora gutuma umuntu avunika noneho ariko nanone nanone rero wose wa mukobwa we si wa mukobwa we ibintu bituma uvunika ari byinshi cyane ibyo bintu byose ubuhetse ibi bintu byose ubuhetse inyuma wagira ngo byararenze na metero n'eshatu n'enye n'eshanu ibyo byose bishobora gutuma rwose uvunika ibi bintu byose bishobora gutuma uvunika ni ukuvuga ngo buriya ni ukuvuga ngo wowe ndakunga urakira ntugire ikibazo kandi byose ni umwe w'ubyitera iyo umuntu mbere na mbere kuba afite ibiro byinshi kuba afite ibintu byinshi aba ahetse ibyo bisaha byose ibintu byose uba wikoreye nabikubwira ibintu by'inyuma byose uba wikoreye ariko mukobwa wabuze ni iki kuvunika koko ubwo urageze ubundi wagendaga gute wagendaga gute nyine ukuntu wagendaga ubuzima busanzwe wagendaga gute mbere yo kuvunika wagendaga gute nagendaga neza nuso naba ntagiye nshaka kugira ngo menye ukuntu wagendaga mbere rero nta kibazo nabibonye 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 garuka hano uriya wowe uri mu nzira zo gukira nakubonye uri mu nzira zo gukira buriya rero wa mukobwa we si byo niba uri umukobwa niba uri umudamu agarara ahongaho neza wumve wumve utuje ibiro bingahe mbere na mbere yuko uvuwe ufite ibiro bingahe wakuze ibiro bihuriye no kuvunika kugira ngo uvunike byose biterwa n'ibiro ufite ibintu byose ndiko kuramo ibyo bikorwa ibi byose bituma umuntu avunika none se ko ntavunitse akaboko nyine ariko akaboko ibi byose uba wambaye hano bituma bimanuka hepfo bikagera dore ibi byose uba wambaye mu mburamuka yindi ukuramo byose ugasanga ndaguhita muvurura akira neza ibyo bintu byose bikuremo byose uba wambaye urumva ibyo nabyo bikuremo byose rero kikaba rero ushaka gukira niko ibyo bintu byose buriya nibyo bituma umuntu usanga avunika ubundi tutuma mwambaye agira ute kuramo byose nibyo bituma umuntu avunika rwose wa mukobwa we niba bakurangiye umuntu wunga ubundi wagira ibintu bimeze gutyo ukabura kuvunika koko ariko nawe bihuriye pe ushatse watureka niba twanze kuvamo nta kibazo bitwaye ushatse watureka si byo utu nta biro nta kibazo mbese muze kubibite none se nibyo bituma uvunika nyine mbese ni ibyawe oya ntabwo ari ibyanjye ariko nibyo bituma ugenda uri kuvunika mu nzira buri munsi kuvunika uramba ngira ngo urinde kuzongera kuvunika ubuziraherezo kuzongera kuvunika ureba mukobwa we hanyuma rero niko hanyuma wavuze ngo ibiro ni bingahe kugira ngo ukire burundu uzongera kuvunika ntabwo navunitse amaboko ndabizi imyaka ngo wavunitse ariko ikibika ibitera dore ni ukuba ufite amaboko manini mbere na mbere ubundi umuntu muzima yagombye kuba afite akaboko hano katabyibushye cyane ntabwo urareba buriya hano ibiro biba birenze buriya niho twita ibiro byo kurenga kumuze wagira ngo uri umusaza ntabwo naje kwipimisha ibiro naje kureba kumpima amaboko nonese nibyo naje kwipimisha njye mfite ikibazo cy'akaguru reba kuva naza surare bakagura ubwo uri kumpima ngo ngo ibiro ngo iby'akaboko wankwemeye ubukomo bwanjye ahantu hose ndagupima menye ibibazo bituma ugenda uvunika buri sehoshore umaze kuvunika inshuro zingahe mu buzima bwawe gatatu nonese inshuro eshatu zose kugira ngo uzongere kuvunika ngiye kugukunga nangu utsirike utazongera kuvunika na gatoya bihuriye na metero hari ibibazo byinshi bituma ubundi abakobwa bagombye kuba bafite
Reba nawe ufite 10 na kangahe? 19. Abakobwa bagombye kuba bafite muri 10 na kangahe? Muri 7. Umukobwa yagombye kuba afite muri 7. Muri ka ariko wurarengeje. Ibyo sa tubufuri. Ariko ngewe ndunga bakubwiye ko ngende umwunzi wawe ndunga kamuhari. Sibyo? Hanyuma rero. Ibyo byose bituma umuntu agenda avunika mu nzira. Hano wundi yagombye kuba biringaniye. Barebye. Sagombye kuba biringaniye neza. Ariko rero ikibazo hano biraza bigahitete magucya. Hano ziragaho gucya bikongera bikaza bigatambika kuriya. Ibi ni ibibazo rero tuba tuvuga. Hano wagombye kuba ufite kangahe? None ibyawe rero ngo biraza bigatambika hariya kuriya. Iki kibazo gishobora gutuma uri mu bantu bavunika buri munsi ishuri eshatu mu cyumweru mu kigo ndetse uzajya uvunika ubuzima wereza n'utemera ko ibyo ntibyose bikora sejo kya nuko gucya noneho nta urebe mana se muko ngaho reba nawe reba hano reba reba umuntu muzima afite cumi na kangahe urabona atungana ariko nawe muze ni cyo kibazo cyawe rero ufite mirongahe makumyabiri cumi na kangahe cumi na karindwi bikose muko bikose ariko muze watekereje ko nagi naje kwipimisha imyenda hano hari imyenda uri gupima ikibazo ibiro byawe bitumba uvunika buri munsi kandi uzaba ukomeza kuvunika hari akaguru ugeze urebaho akaguru ngiye ukagira aho ari kubumura igeze hano gato kandi ukavunitse gashyira hano si umuganga akaguru kavunitse gashyira hano sibyo noneho urabona ko gafite ibibazo byinshi cyane cumi na kangahe hafi mu icyenda byose buriya rero wa mukobwa we none se ukabona ko niwe utuma uvunika nyine urebe hano buriya wasanga niba ntunga ko twaguye koko niko ngahore nawe reba ntibikise kandi none se ukabona ibi bintu ngaho ndebere noneho rwose buriya wabuze uriki kuvunika kuko wazanapfa we wowe wazahita urapfa ahubwo n'ejo bundi ugasanga ndumva wowe ufite ikibazo cyawe uri gupima ni ibiki kumpima ako muze wa ndabona ufite ikibazo wowe njyewe ntabwo uri kumpima ibiki ufite amametero wagira hano uradoda ni ibiki muze ufite icyo kibazo waretse kumpimagura ko narambiwe ngewe narushye naje kwivuza kuri kumana narambi ibintu byo kumpima sinzi ibyo uri kumpima hano naje kudodesha cyangwa njye naje kwivuza niba udashaka kumvura bireke nigende urabona ibyo umaze kunyagiza buriya wowe ahubwo nyine niba uri kubyageza uko baratasaze wowe mwese ntabwo waje kwiyumvisha ubishaka kwiyumvisha mwese wamvuye kandi reka niba wamvuye ndi kumwambara ibibazo mbere na mbere bituma uvunika mbere na mbere wa mukobwa we niba cyangwa buriya njye uzi ko njye akazi nkora oya njye narambiwe reka nitahire niba udashaka kumvuga ubusugo wowe umuvuzi kandi rero bigiye naze uri gupima metero niyo niri gupimisha urangije neza neza buriya wowe kukunga binagora cyane binavunitse cyane binavuna cyane noneho ahubwo nyereka umuti rero nyereka umuti njyewe nitanga ahubwo wicara aho ngaho icyo kibazo cy'ivi icara hano byo kuba byo ndi kubona nari birangije ibigenazi uko kupima wowe kukunga bisaba kugira ngo umuntu abe afite ibikoresho byose cyane birambaye cyane nyine yereka uwo muti mvure nta kindi genazi ariko mukomure ntiwaje kwiyungisha none se ubundi ngambwira igenazi uri kunyunga iki hanyuma ubundi ufite umugabo ntawe ngira si nyine ukumva nabyo ngomba kubimenya kuko nabyo bifite isano ntawe bihuriye none se umugabo niwe watumye nsitara nyine ushobora kuba ufite umugabo ugasanga guteye umwaku wasaba kuba ufite ishyira ariko ufite fiyasi wose wanteye nuzi ngo nunganize njyeze warunze wa mukobwa warunze ntese ubwo uri mu biki njyewe wanteye umushiro reba w'amametero sinzi ibyo urimo umuti ntawe nigeze mbona wambanje kunkuramo igikapu uko muratwaye isaha yanjye uratwaye ntese ubwo ibintu byose bikuvuna byose bituma uvunika nabimanje kubikuramo ngaho noneho ajya kuguruka vunitse na kaki kuguruka vunitse hari ubwo na kazi si wanyeretse se akungaga ko ajya na kaki ni kano ni akangaka nyine kwavuga kariya ni kamwe mwaka gashyira hano twarabuhora ariko bikose izi nkweto zo zatuma uvunika buriya zizitera umwaka izi ngizi zizitera umwaka nanjye nambara ibirenge nta nambara izo kamambiri nk'izo zawe buriya ubundi wakambara udukweto tumeze gutya byatuma uvunika
Urajya wegera hano hino gutya mbese nka gutya wegereza umuntu wawe hano gutya kugira ngo ubwenge bwanjye n'ineza uhite bimanukira ko bizamuka bimanukira ko nyine urajya wegera hano gutya ibiki urajya wegera hino rero geza hano umutwe kugira urajya uza mu mutwe hano n'umuntu wanyine ukageza hano gutya kugira ngo nyine ubwenge uhite umanukira ko n'umuvure uhite bukirira ko buriya umuntu uri kugira urumva uri muzima Njye mfata umuntu wanjye nkunza nanga ubwenge bwawe bose. Egeza umuntu wahino nibyo ndi kujya nkubwira. Nta gusha kunga cyangwa ushaka kunga uyoreye. None se kunga kaguru none n'iminwa wawe ugiye kuza ngo nkunga wegeze aho kugira numve se ibyo uri kuvuga cyangwa ibyo uri kuvuga. Ibi bintu tuba tubifitemo ubu specialistizio nawe nawe wakimebye ari byo. Ubu specialistizio si byo twemekezo twarize. Kutari za mukobwa igeza hano hino umuntu wabuka oya oya niba rije ngivyo ndeka usugurumba wowe ibintu urukumbira bibuye hasiga ni ushaka ukira sige bizamini bibiri ni utari bishobora ntabwo urakire urava ruta uhubwo uzana favwa uza uza turapfa sibyo none se niyo mpamvu itangiye kumbabaza mbabarira rekera uki urukumbira bisa guza ariko nyina ariko se none kutangiye kumbabaza gira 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 gira
Kuramo kuramo mwereke ibyo rogende wambaye ibyo bintu bizatumukira neza ugakira ubundi ndikuvuga ngo ikintu gituma